Durante kogeze demokrasi imaze gushinga imizi mu Rwanda. Mbere yarihe ntiyarigwi ihake yari yarayimeze uje kwibuka itariki y'imena yadukurinduraburindi dushyira mu mucyo nikibagirane durante kogeze demokrasi imaze gushinga imizi mu Rwanda. Mbere yarihe ntiyarigwi ihake yari yarayimeze demokrasi yatuzaniye byinshi mu gihe ntitwavuga ntitwakwibagirwa itora iyo demokarasi durante kogeze demokrasi imaze gushinga imizi mu Rwanda. Mbere yarihe ntiyarigwi ihake yari yarayimeze urakoze Agnesi. Ubundi icyo gihe koko nari mpari kandi narimwo mu babikoraga ko nari buri burumestre ko yitwa komini Kirambo mu Ruhengeri. Icyo gihe amakomine yari menshi kuko yarenze 229 mu Rwanda. Noneho komine yacu yitwa Kirambo yaje guhinduka kera mu matora yakurikiyeho batangiye byo tumaze kuba independent n'amakomine bayagabanije. Mu by'ukuri uriya munsi wa demokarasi niko twawitaga 28 mu by'ukuri kugira ngo abantu bashobore kongera kubyibutsaho nuko uriya munsi ntabwo apfuye kuza utya gusa. Ni umunsi watutse ku buryo abanyarwanda babonaga wari maze iminsi n'imyaka ndetse bavuga akarengane k'ubutegetsi bwari icyo gihe, noneho bifuza ko ibintu byahinduka. Noneho muri make nakubwira ko ibyatangiye kugaragara ni muri 55. Muri 55 hari abantu abahutu n'abatutsi bafatanije bo mu Rwanda n'u Burundi. Abarundi wari uri ku isonga ni umushefu w'umuganwa witwaga Pierre Baranyanka, yari shefu. Mu Rwanda wari ku isonga ni Prosper Bwanakweli, nawe yari nk'igikomangoma. Noneho abanyarwanda nashoboye kumenya icyo gihe bajyagayo ni Kayibanda na Munyangaju.
ubwo yari muri 1955 nibwo bashyiraho ishyaka ryitwa MPP, donc ari kuvuga ishyaka Mouvement Progressiste Politique. Bon, ubwo birakomeza. Hari umupadiri witwaga Louis Gasore yaje kwandika ibaruwa ndende irimo ingingo zigeze ku 10. Iyo baruwa ibyo yanditse byose ubwo twageranya ngo n'inteko ishinga amategeko yitwaga inama nkuru y'igihugu. ubwo Louis Gasore yari Umurundi yari Umunyarwanda? Louis Gasore ni Umunyarwanda, yari umupadiri w'Umunyarwanda w'umututsi. Noneho iyo bariho ariko mu by'ukuri yerekanaga ukuntu bari bakwiye gutegura independence, donc bagakora ubutegetsi bucagase, autonomie interne. Ariko ingingo ya mbere muri iyo document, muri iyo nyandiko ye, ingingo ya mbere yari yanditsemo ko ikibazo kigomba kwanza gukiranurwa ari cy'abahutu n'abatutsi. ubwo yandikiraga nde? None ni nka Lettre Ouverte yanditse ayipubliya muri ntuza muri journal y'Abagatolika, sinzi ukuntu yibuka izina ryayo. Ariko ni ntuza ni nkaho yabaye Lettre Ouverte, nta muntu, nta destinataire yari ifite. Kwari ukubwira abazungu n'abanyarwanda. we yerekana uko abona ibintu byari bikwiye kumera. Donc ariko ni Gifraya mu Gifaransa, ntabwo ari mu kinyamateka yandikaga. Ni ya revue pédagogique, je ne sais pas quoi. Ubwo ni bibaye ngombwa ndayikubwira, si bishaka nzayishaka nyikubwira. Noneho iyo baro yanditse mu ntangiriro z'ukwezi kwa gatandatu muri 1956. Icyo gihe ingingo yandikaga zari zo gutegura, yabonaga ko we uko abibona hari hakwiye gutegurwa ubutegetsi bucagase. Ariko icyabanzaga ingingo ya mbere kuri we kwari ukubanza gukiranura ikibazo cy'abahutu n'abatutsi mu miberanire yabo mu butegetsi no mu bindi byose. Noneho inama nkuru y'igihugu ifata yanginga isanga baro isanga nziza igira yayo, nibwo ishizeho ikuyemo ariko cya kindi cy'abahutu. Mu by'ukuri niyo nk'iyorosora guhabyukaga cyangwa se yakanguye cyangwa se icyo gihe abahutu ntabwo bari bakanditse yabaruwa abantu bise manifeste y'abahutu. Bayibonye ati ibintu niba bidutanze ntacyo tuvuze, nta bishoboka. Abahutu nibwo banditse ya manifeste y'abahutu. Iyo manifeste imaze gusohoka nyine ijya mu Mabirigi, ijya muri Oni, byatumye nyine hagira ikindi kintu cyiza, ndetse n'umwami bimugeraho asanga harimo ibibazo batangiye kuvuga byinshi hirya no hino batavugaga. Noneho Gitera yandika ibaruwa yindi ye ayandikira umwami, amwandikira amubwira ati Nyagasani ni wowe twese duhuriyeho, abahutu batwara abatutsi, wowe ntabwo kugira ubwoko bwawe n'umunyarwanda, none warakwiye gukiranura abana bawe aho tugatwa gatutsi ukabakiranura, kuko gatutsi yarabaryamiye afata byose bo abatera hanze abagira abajana abagaragu bawe. Ubwo rero Nyagasani ni wowe, bana bawe turagutakiye twe natwe abahutu turenganura. Noneho Rudahigwa aza gusaba abahutu 10, niyo yavuye ko bamuha abahutu 10. Uko Gitera bagendamo ari we barangaje imbere ku gihe batumiwe,
baragenda bahura n'abagize iyo nama nkuru y'igihugu batangira kwiga iki kibazo. Ndetse nko ku mashuri baravuga ati twebwe muri pirimeri nta kibazo, ariko igihe barangije pirimeri presque nta muntu ugenda, ahubwo bagenda abatutsi gusa cyangwa umuhutu w'intarutsi. Ndetse bamwe bageze aho batereka tugiye kureba amashuri amwe n'amwe atuye muri ako gace Petero Butare na Nyanza na Gitarama. Bagiyeyo basanga n'abatutsi gusa bari mu ishuri n'agahutu nka kamwe cyangwa agahutu kamwe. Noneho bangwije ni ngo bizaba ngo bazabikosora. Noneho ubwo icyo kibazo bavuga ko nibwo nyine barakaye ngo iki kibazo cy'abahutu nibwo Rudahigwa nawe nicyo ya nama y'abaruwa nibwo yabaruwa mwumvise nibwo abagaragu bakuru b'Ubwami bahise bandikira umwami ashaka gukurikirana icyo kibazo. Ariko Nyagasani, abantu iyo baruwa yenda mwarayumvise na hamwe, abantu baburana 8 ni abavindimwe. Twebwe abahutu twishe abahinza dufata ubutegetsi bwacu. None se aba bahutu baraburana iki? Baragira ngo babigendere. Noneho Rudahigwa n'inama uziko iyo nama nkuru y'igihugu Rudahigwa niwe wari perezida wayo. Ubundi umushefu wayiberaga perezida ofo yari vice perezida, niwe wari vice perezida Kayihura. Noneho Rudahigwa ari inama ari Rudahigwa personnellement bandika bavuga ko ubutegetsi ko wabahutu cyangwa se abahutu nta kiriho mu butegetsi bwo mu Rwanda, ko ubazongera kumva avuga icyo kibazo bazamurimbura nk'uko barimburiye igiti n'ishyamba n'imizi yacyo. Ndetse nyine ni nabwo basabye bati Nyagasani, ahubwo kuva ubu mwibuko mwari mukwiye gukuramo ikintu cyitwa ubwoko butu twatutse. Abwira guverinoma y'Ababiligi ikabikuraho. None manifeste nyine nayo yaragiye. Rudahigwa ahuje n'inama amaze kubona ngo yabaruwa y'abagaragu bakuru b'Ubwami, nibwo bafashe umwanzuro bati nta kibazo cy'abahutu n'abatutsi kiriho, kandi utongera kubyumvana nuko barandura ishyamba igiti mu ishyamba n'imizi yacyo. Noneho rero niyo ugera kwandika indi baruwa, rero Nyagasani, twari tuzi ko uri umwami wa twese nta bwoko bugamiyeho. Noneho ufashe igipande cyawe cya pariti y'abatutsi, ku buntu natwe tubaye pariti tugiye kurengera inyungu zacu. Ni ukuvuga ko noneho tubaye babiri, hari abatutsi n'umwami wabo, natwe ubu gisigaye n'Ababiligi na Loni bagomba kudukiranura. Naho ubundi yego, ubwo abatwaye bari mu kihe gihande? abatwa pratikoma uretse ko nyine ubwo batwa baje bakafatanya n'abahutu parapre, kuko hari umutwa witwaga Harerinka bari barise umutware w'abatwaye Nyanza. Nta rero politiki yakinaga. Igiterugeze kwandika ko ati abana batwa bafite representant Ubwami, natwe twari tukwiye kugira representant Ubwami. Noneho ubwo bamaze kuvuga ko ibyo baye giteranyanditse barana bati no kubungu ibice byagaragaye bigiye iruhande rumwe bibiri, hari parti y'abatutsi na parti y'abahutu. Ati rero tugiye kurwana natwe ku nyungu zacu. Muri icyo gihe
nibwo aribwo bwa mbere ababiligi officiellement bemeye ko icyo kibazo gihari. Donc haruwa aza ku muri 58 kwawe niwe yavuze ko iki kibazo gihari koko ari ku buryo bw'imibereho, ari ku buryo bw'ubutegetsi bwa politike, ndetse up to point of view haruwa yerekana ko icyo kibazo gihari. Kandi bwari ubwa mbere nyine leta y'ababiligi yemeje icyo kibazo cy'abahutu n'abatutsi. Noneho nibwo nanone Perode muri ya baruwa yo mu gisibo yanditse, wari ikintu yanditse vraiment nuko mbese nk'ibyo bya haruwa bwari ubwa mbere abatutsi baratungurwa babonye ko nabo abari ku butegetsi ko naho yabyanditse bati abahutu bashoboye gucengera bigenze bite kugera hariya. Noneho Perode nawe yandika ibaruwa yo mu gisibo avuga ati ibyabaye abahutu n'abatutsi ko bategekanye n'iki, ibyo ibyabaye byarabaye, mwari mukwiye kubyihorera. Ariko noneho kuva mugashaka ukuntu mwakumvikana, kuko nta muntu ugomba kuruta undi, twese turi ibiremwa by'Imana. Noneho mukareba ukuntu ibyanyu mwabisangira mwakumvikana. Nta kindi kintu yanditse vraiment, nibyo jambo gusa muri iyo baruwa, nibyo wumva rero nuko bataka ariko babivuga, ariko nuko aribwo bwari ubwa mbere nanone Kiliziya gatereka ko icyo gihe nayo yari ku isonga, nayo yari kwibere, niko navuga muri ubutegetsi, nibwo bwari ubwa mbere nayo yandika icyo kibazo. Abatutsi rero bari baramenyereye ko kugirwa n'abantu bose, ari leta y'ababiligi, ari Kiliziya gatolika, bumva noneho nabo bavuze langaje batakunda. Nicyo cyari n'icyatuma aho bagenda batuka Perode na n'ubu dayeri. Ubwo cyakurikiyeho ni muri 58, ariko mbere yaho muri 57 nanone hakaba harabaye ikintu cyitwa MSM, Mouvement Social Muhutu. Nayo bakaba Kayibanda bari ku isonga, bakaba bari baragiyemo kera bashaka ngo basaba ko babemera, ariko bakaba association sans but lucratif, donc umuryango udaharanira inyungu. Noneho abazungu barabyangira, finalement muri 57 barabyemera. Ubwo niyo yakoze akantu yagiye gusensibiliza abaturage hirya no hino, yumvisha ko nta muntu ugomba kuza kwitirwa ubusa, ko nta muntu bazongera gufata ibintu bye ngo bitware, bamwambura muri ibintu nk'ibyo, kuba ubuntu guhaguruka mukajya murengera inyungu zanyu. Nabo tubatangira kuba progressivement kumva ko n'abafite uburenganzira bwo kurengera ibyabo igihe bashaka kubanyaga cyangwa se bagiye mu kandi karengane. Byamaze gukwira rwose hirya no hino. Mehe watutse bari bafite force toujours, bari bafite n'abahutu bakibari inyuma yabo benshi, ariko rero haratangiye deje kuba iyi party imaze kumvise ko igomba kujya yirenganira irwana ku nyungu zayo. Icyakurikiyeho mbonye umutwa yasanzwe ari sushefu, yaragabiwe n'umwami nk'uko abandi bose bagabirwaga n'abazungu nyine. Noneho avuye mu misa by'Imana, kuko ari iwabo ukire, avuye mu misa hari abasore b'abatutsi baramukurikira baza kumwageresa. Noneho inkuru yo yagiye hose ivuga ngo bujyare ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa 11 kuri Tuse, ku munsi w'abatagatifu bose. Noneho ubwo inkuru yagiye ivuga ko bamwishe, bigeze kundiza aho yari sushefu, abaturage baraza n'icyo bati bajya kwa shefu banze kwa gashaka gahari. Bajya ku mushefu bati
umuntu wacu turamushaka byanze bikunze ariko nawe akaba yarafite ngo abasushefu mu iwe bafite n'imyambi n'imiheto. hari umwe wagize atya yicisha mu idirishya arasa umwambi niba hari umuntu akomerekeje niba warafashe ubutasi n'imbizi ako kanya inzu baba barayishakaje bahita bayicaramo. nuko undi shefu aravuga ati reka dusohoke rwose nimumbabarire mu hagati dusohoke. ubwo afite n'ishusho abikira mariya arasohoka baramuherekeza bamugeza muri paruwasi ntacyo bamutwaye. ariko hagati aho hari umuntu umwe wakomeretse cyane undi arapfa. ubanza yari umusushefu. noneho ubwo byambutse Nyabarongo ngeri byageze ku itariki ya 6 ni uwo munsi byabarutse ku ndizi birara bisa n'ibirangije urengero yose. ubwo ku ya 6 z'ukwa 11/59 ya 6 z'ukwa 11 icyo gihe njye nigishaga ahantu hitwa Runaba. byahagaze kuri komine yaje kuba komine donc kugiye ari muri Sushefuri ya Rwerere niho akaba ari niho wacu aho baraye bahatwite. ariko hagati aho muri 58 nibwo ababirigi bemeye ko hajya amashyaka. nuko amashyaka yarakomeye azwi cyane ni Runari na Parmehutu na Prosoma na Raderi. Raderi ikaba ari dongo Runari la majorite y'abatutsi ariko harimo n'abatutsi benshi. Raderi nayo yarimo abatutsi b'indobanure. abahutu bari mbarwa ariko abenshi bari abatutsi bari les intellectuels b'icyo gihe b'abatutsi. noneho bamaze gushyiraho amashyaka hanyuma nibwo batoye bakurikije nako abazungu bakurikije amajwi amashyaka yagiye abona. hari umuntu wasanga yagize amajwi menshi ariko intare yageza ibuza abantu bayo gutora uretse ko hari bamwe bakomeje baratora kandi batora ari abarunari baringaniye bakeya. noneho ubwo ababirigi bahera kuri ya mibare y'amajwi yabonetse muri komine bashyiraho guverinoma bise y'agateganyo. iyo guverinoma y'agateganyo yagiyeho kuri 26 z'ukwezi kwa 10 muri 60. harimo n'abazungu bamwe ari abasekreteri d'etat abandi ba ministre bari baravanze naryo. ubwo Kayibanda bari uba ministre w'intebe abana ministre w'amashuri amemta. ubwo icyo gihe inama rero hari ku bateri ya ku bateri ubundi yari ku muri buri territoire hari iyo ngiyo zari bitaga cercle des évolutions. icyo gihe rero niho inama yabereye yo gushyiraho guverinoma Haruwa niyo bari wayashyiragaho. ubwo abaminisitiri bafasha abo muri Parmehutu gusa n'abaporosoma abandi bari bagize bakurikije ukuntu babaraga na pourcentage nta wundi wari ufite nta yindi shyaka ryashoboraga kugira abaminisitiri. Sakirere waje kuba minisitiri yari muri sinzi ukuntu bamushyizemo ariko yari minisitiri yari umuraderi. hari undi witwa Gatsimbanyi ndetse wigeze ko wari warashinzwe impunzi ku buryo we
yigeze no kujya kubwira bene wabo ngo batahe baramukubita bamumera nabi rwose yaragiye kugwayo ntabwo sinigeze menya namuherekeye ko byamugendekeye noneho ubwo ababirigi batangiye hari ikintu boroganije cyitwa Colloque de Gisenyi iyo Colloque de Gisenyi rero yari igizwe n'amashyaka Parimuhutu, Inari, Taderi na Porosomo amashyaka arane n'uhagarariye guverinoma noneho uwabayoboraga yari umubirigi ariko uturutse i Bruxelles ubwo pratiquement bateguraga l'avenir du pays donc igihugu kigomba gutegekwa ubwo bateguraga antatugugira umwami we yari yagiye umwami Kigeli yagiye ajyanye ndetse na konseye we bagiye mu minsi mikuru ya independence y'Kongo igihe kigeze cyo gutaha ntiyataha icyo gihe rwose ntabwo ari ababirigi bamwirukanye kwirukanwa ko nyine turi buze kubigeraho ariko yanze gutaha ahubwo akayirirwa agatuka aromboka muri modoka akazi Bukavu akavuga ibyahe n'ibyahe ubwo iyo nama iyo Colloque ya ku Gisenyi yateguraga ukuntu abadepite bazatorwa noneho ndetse bari bemeje ko bazatora muri 61 ndetse mu kwezi kwa mbere ubwo inama uko ntabwo bavotaga bameranyaga pari consensus kuko byari byabiri bagira ngo barebe ibitekerezo bafite ariko ubundi iyo dosiye yari y'ababirigi pure simple noneho icyo batumvikanyeho buri shyaka ryavugaga icyo ryari uko ribona ibintu n'iki suva Porosomo na Parimuhutu barahuzaga rimwe na rimwe na Aderi ubundi rinini yakunda kugenda yonyine bakandika ariko nayo ikivuzo cyane bagakomeza nta kintu cyababuza bagakomeza noneho ibya nyuma Loni igarutse mu Rwanda ibasaba ko noneho bazajya kubirangiriza andehoro yo mu Rwanda nibwo ababirigi babyoruganije pour le 17 au 12 décembre tariki ya karindwi kugera ku ya 14 mu kwezi kwa 12 muri 60 bajya muri 60 muri 60 ubwo bagiye ostandi hagati ariko abarunari bo hanze bakamejeje deja basaba bene bo ko bagomba kuboyikota iyo nama ntibayigemo abaraderi nabo ku munota wa nyuma mbese nicyo gihe bikatiye kuko abaraderi ntabwo bongeye kuba tifu nk'uko byagendaga mbere ahubwo basanze Porosomo na Parimuhutu pratiquement nibo bahagaragaye aho ngaho ubu nanone oni ituma ku babirigi ko ikibazo kigomba guhinduka abatutsi bagasubira mu bintu byabo ko byari bisanzwe bimeze ku butegetsi bwabo n'ibintu nk'ibyo ko kandi amatora ababirigi bari baremereye igihugu ko azaba muri janvier ya sinidiye ntiyatanga n'itariki azabera noneho abahutu bataha b'iminsi muri Porosomo muri Raderi ubwo baza ikitaraganya bageze hariya i Kigali Porosomo ikora inama na Parimuhutu ikora noneho biga bageze baza guhura biga ukuntu
ibintu bigomba kugenda Mm. basanga hari tuwa senariyo Mhm. ibice bitatu Mm. harimo uburyo butatu. Yeah. uburyo bwa mbere twemere se biriya bintu nitubyemera turaba tugambaniye abarwanashyaka bitanze bakikora revolisiyo, ariko ari twe bashingiyeho ko ari twe tugiye kubabera abayobozi bo b'igihugu, none turabagambaniye abategetsi baze babafice babamere nabi. Murabona tuzongera kubona uko tubwira bari abantu ngo ni bashaka ukuntu birengera, bashaka ukuntu bazava mu kaga barimo. Icyo baracyanga bagikuraho. Icya kabiri nibyo bita amatora ataziguye, agatora abaturage batora inzego zose na perezida wa repubulika. Icyo basanga nta gihe bafite kandi namwaye batazazibona, nacyo baragiheka. Hasigara amatora aziguye, donc babyita ngo ni election indirecte, abahagarariye abaturage, abatowe n'abaturage bakitoramo abategetsi. Nicyo bishaka kuvuga. Noneho ubwo twebwe abaturage, kuko hasi abariwe na ba minisitiri benshi bose bari n'abajyanama iwabo, bari baratowe muri konde, bose bari bariyamamaje batorwa muri komine ari abajyanama. Nibwo nyine Rwasibo niwe wari minisitiri de l'intérieur, no minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu. We ahamagara abajyanama bose atarobanuye, abarunari, abaraderi, abaparamuto n'abaporofoma, bose arabakomboka uje ngo kureba ukuntu bakwiga umutekano mu gihugu. Muri buri mbese navuga muri buri shefuri, kuko cyegeranyo ahari shefuri ya shefuri niho ikamyo yararaga, nka iwacu twavaga kure n'abandi nabo hirya no hino bigenzi. Noneho bamwe bakiga abajyanama batuye hafi bakara iwabo, ku buryo ariko saa 10 iwacu twari twahagutse, twe tuvuye mu ikamyo turagenda n'igitaramo. Tugeze igitaramo ngira ngo ni saa 6 n'iminota mikeya, ubwo bari bubatse ka tribune, abayobozi bacu bari hejuru tubareba hejuru, twe turi hasi, ariko none bubaka akantu tumeze nk'urupangu buri perefegitura, buri teritwari, niko babikiye babyitaga buri teritwari, abakomoka aho muri iyo teritwari bakajya muri ako gapangu kabo, ariko dukurikirana. Noneho Rwasibo nibwo rwagenda agafata ijambo avuga ati mbona ibintu uko bimeze, murabona kuko tuzakomeza tube muri biriya bintu bitaye cyuko tudashobora kwivana mu akaga, tugakomeza turi mu bucakara. Murabyemeye bati tugakubisa amashyi twese turekaza. None se murabona ibira by'umwami, mubona ko dusendera komeza gutegekwa na biriya by'umwami, turekaza umwami agomba kuvaho tugategekwa na perezida wa repubulika, tugakoma mu mashyi. Noneho ubwo byose birangiye, igiterane bwafataga ijambo, batweretse ibendera, abati Karinga n'abiru n'umwami tubivanyeho tukuma mu mashyi. Atwereka ibendera rya uzi rya repubulika. Noneho byose birangiye, ubwo nyine ubwo Gitera yazanye ibendera nabwo mukoma amashyi. Bakomye amashyi cyane twese rwose, amashyi y'urufaye. Ubwo
noneho baduha impapuro tugatora ishyaka. Ntabwo twatoraga amazina hari abakandida dure y'abagomba kuba muri buri perefegitura, ariko twe tugatora pariti. Pariti rero igashyiraho ikurikije uko yari yabanditse, abo bakurikiyeho ba dure bakabakurikirana bazitwa basimbura umuramutse agize impamvu imuvana mu budepite mu bindi bintu, noneho hakajya umusimbura akava nyine kuri iyo liste bakagenda bakurikirana rero uko ikurikirana. Ubwo birangiye donc mbese buri shyaka ryashyituye abaho aporosoma, ariko hagati aho abarurari hari abandi aho ngaho bagatora blanc, hari abandi basohotse n'abaradiri. Noneho ibyo birangiye abadepite baraterana, ubwo batubwiye ko rwose ko umwami twemeje ko agomba kuvaho, yabona ko avuyeho agomba gusimburwa n'umuperezida tugomba gutora. Rero Paramuhutu itanga Mbonyumutwa, Aporosoma itanga Gitera, Aredetwa noneho tugeze ku batwa iyi itanga Munyankuge. Hari undi muntu witwa Rugira Amasasu, ishyaka ryango ryitora Apadeke, nawe ariyamamaza. Noneho mu gutora ariko niba yari kubenshi ndasimbizi, ntabwo ariko Mbonyumutwa batamukunda zarurira, twaramwemeraga cyane kuko yabaye n'imbarutso, ariko Gitera na Kayibanda ubundi mbere hari abantu batatu mu Rwanda hose baririmbaga rwose, ugasanga Gitera Kayibanda na Gicamumpaka. Noneho n'abantu tugiye gutora Kayibanda, none Kayibanda ntabwo yamaze, tugiye gutora Gitera. Sinzi ukuntu nkuru yagiye igera kuri hejuru kuri podium ati abanje batugezemo bati ishyaka rigomba gutora uwaryo, sino ugayitora ishyaka ryawe ubaye discipline. Ubwo twumviraga nk'iki, noneho duhita dusubira ku murongo baduhaye. Bien sûr Mbonye twagize amajwi menshi ku paraporo ya Gitera agize nka 400 n'andi wari mu bihumbi ngira ngo 200 kushobora kumsa. Noneho arede umwagize 6 undi nibagize anese nibuka, donc Munyankuge na n'uwo Rugira Amasasu. Oya, ubwo se byaje kugenda bite kugira ngo ubwo no kuvuga ko mwatoye abari biyamamaje no hiyamamaje kuri Paramuhutu yiyamamaje n'amashyaka yamamaje. Yiyamamaje muri Paramuhutu yamamaje Mbonyumutwa. Muri Aporosoma yamamaje Gitera. Aredetwa y'abatwa yamamaza Munyankuge. Apadeke yamamaza Rugira Amasasu. Yari umutu ufite ishyaka rye. Ryitwa ricyo Apadeke, ariko yari umutu. Ariko niwe twari tuzi gusa, nta sindi bantara w'Inyanza d'ailleurs bampa. Noneho amatora arangiye rero baravuga ukuntu abantu batowe. Ubwo birangiye bati tugomba kugira inteko, tumaze gutora abadepite. Ubwo b'abadepite bahabwa impapuro, abo bari bahamagaye b'abadepite bari basanzwe bicaye muri ntuza muri tribune, bari impapuro batora perezida w'inteko. Noneho
aporosoma itanga gitera ku perezida kandida perezida w'inteko na parime hutu ishingiye iyo kandidatire nayo itanga gitera nta bandi biyamamaje noneho birumvikana gitera amajwi yose niba yarafashe ubwo dutora ugomba kuba visi perezida w'inteko icyo gihe paramuti itanga makaniye lazare tera nako wa porosoma yaratanze munyangaju jesuri hatowe makaniye kuko ariwe watowe na benshi muri paramuti ubwo bashyiraho ku supreme dorinze y'Imana bari wa perezida ku supreme na ba visi perezida be ubwo bashyizemo Hayo Karaveri bari bahaye kuze tribunal bashyiraho n'abaperefe 10 ubwo pratikoma byari birangije ko nyine bo badusomeye ko bohereje telegaramu bohereje ababirigi hari ya Bujumbura muri bavuga ati noneho igisigaye twebwe igihugu kibonye abategetsi inzego zose zishingiye kuri demokarasi kandi bemewe n'abaturage igisigaye dutegereje ko Loni n'ababirigi twazahura tugashyiraho ubwigenge umunsi w'ubwigenge tukemeza umunsi w'ubwigenge ubwo hagati aho rero ya delegasiyo ya Loni yaje gusubizaho abatware yari yageze Bujumbura inkuru bigezeho ahita bisubirirayo nyuma nyine nibwo noneho ko abatutsi bavuga ko ababirigi ko abahutu batanze abatware n'iki n'umwami ko ababirigi aribo babategetse ko kwanga abantuza ubwo rundi rero yagize cyayi ikintu reka dushireho kamarampaka tuzabahagararira noneho turebe iby'ukuri koko ko ari byo noneho kamarampaka yaje kuko atari ndi buvugeho kamarampaka yaje yazanywe nk'uko bavuze ko bavuze ko biriya buriya butegetsi bagiye twashyizeho bwo mu 28 ko ari ababirigi ko atari abanyarwanda babyikoreye ko atari abahutu w'icyo antorotse noneho niyo mpamvu yavuze noneho ababirigi bafata resolution yo gushyiraho kamarampaka random kugira ngo barebe niba ibyo bavuze ari byo cyangwa atari byo umunsi wa demokarasi iriya kudeta y'igitaramo yaje ntabwo ari inzangano ntabwo ari cyangwa reba abarunari bashoboye kugira hanze bagira amaboko bajya muri Loni banga ibyakozwe cya revolution ya sengano hariya rero twakoze mu 28 nagusobanura impamvu ko twabonaga natwe nta yindi nzira tugomba kunyura kuno fate sobari n'abaturage bikorera revolution Turate kogeze demokrasi imaze gushingimizi mu Rwanda mbere yarihe ntiyarigwi ihake yari yarayimeze kimwayise kudeta kubundi kudeta nyine no kufata ubutegetsi ku ngufu ya n'abantu bagiye bongera ntabwo ubundi mbere bavuga ko ari ibyemezo byafashwe na kongere y'igitarama ariko none bagenda abandi bagakora za analize bakayita kudeta kubera ko yahinduye ubutegetsi kubera ko yahongera system ubwami igihugu cyari monarchy gihinduka repubulika izindi nzego zose nyine zivaho haza komine kuzaza yego bakavuga ko
bagashaka kwemeza ahantu ko ari kudeta ariko ubundi ntabwo twigeze tuvuga ko ari kudeta byaje nyuma rwose twarabaye independent. Ariko umuntu yakumva yuko iyo mbonye umutwe ataza gukubitwa ntabwo mwari kugera kuri ibyo ngibyo tubwira, ntimwari kugera kuri ayo matora. Yadakubitwa mwari gukomeza kubaho nk'uko nyine mwari nk'uko igihugu cyari cyarabayeho. Donc quand même urabona nko nakubwiye ikibazo cyari gitangiye donc urabona nakubwiye ko biriya bya mouvement social mu Hutu. Déjà tubanze tugiye muri 55 urebe abahutu n'abatutsi bafatanya bavuga ko ibi bigomba guhinduka. Kandi umwami n'abatutsi b'abashefu ntabwo bifuza ko hagira igihinduka. Biraza bigera muri mouvement social mu Hutu yo muri 57. Urugero rumwe nkwereka ahantu la situation imaze kugera ko byanze bikunze bityo cyambonye uko bitabaye hari kuba n'ikindi kuko ndakwa nk'urugero baruca mu mpaka. Ruca mu mpaka yari umwari. Noneho hari bene wa nk'uko basobanura babigenza bari batwerereye yari ayuzuye ya kijyambere y'amatafari ishakaje amategura baramutwerera bajana inzoga zo kugira ngo bamuganirireho we inzoga umukozi we nko mu bakozi we ahemba arayijyana ati ngenda hanyura n'umugoroba mvuye ku kazi ku murimo noneho wa mugabo wari wikoreye inzoga ahura n'umusushefu witwa Kandaki Ntama. Noneho akwita inkoni mu kibindi ndetse biratungereza n'umugwaho uwo musushefu. Noneho aramukubita ngo aramwandusha. Umuntu aragenda ajya kubwira Icamumaka. Icamumaka arakara ajya kwa shefu Umurambo witwa Rwabukamba. Agezeyo arega uwo sushefu. Antorota ntuto uwo mugabo wari bamuje ahubwo bari bamufunze. Uwo wari wikoreye inzoga kuri shefu aramufungura. Noneho abatumiza Rurandome Icamumaka na Kandaki Ntama baraburana. Icamumaka amutsinze shefu aramubwira aramutsinze. Undi ati shefu wemeye ko utatsinda koko. Wemeye ko umuhutu antsinda koko. Wabahira ati sinshobora kwemera gutsindwa n'umuhutu. Gahoro rero atijya mu ruhenge. Akija mu ruhenge. Barabakumbuka. Ibya kera rero nyine nabyo rurageraho urukiko rwa shefori twari rufite uwo twakwita perezida warwo ariko perezida w'ukuri yari shefu. Shefu yaba adashaka kujya mu rukiko uwo ngo akaba ari aburanisha. Muri teritwari na none administrateur hari umucamanza umuperezida wa urukiko ariko administrateur noneho yazaga akaburanisha. Kuko urukiko rwa teritwari administrateur yo ari shefu. None akaba asiga urukiko rw'igihugu twasendanyo wari perezida warwo ariko perezida w'urwo rukiko rw'igihugu yari umwami. Noneho ubwo agezeyo cyane cyane imanza z'urugomo zakundaga kuburanishwa na administrateur. Umwe muri ses assistants ari ufite iyatibisi. Noneho aburana abasemuzi bari abatutsi bagasemura ibyo wabona atavuze. Icamumaka yarahari ati no. Administrateur atetse uzi Igifaransa ndati we n'ingino umusemuzi aragenda none arasemura aramutsinda. Atsinda Kandaki Ntama. Bamuca bati none indishiza akabarati ndishiza akabara ukeneyeho icyo nshaka nuko andihira ikibindi n'ijyane n'urwego rwanjye. Ndi ndishiza akabara. Noneho
ubwo bahita bamuca amafaranga ntabwo umubare bamuciye amafaranga arayabura rero baramuguriza aho mu rukiko ubwo bicamo kandi bati tugiye kumuharirwa bangwino tugiye gusangiza ujyara yaza byose abantu noneho ubwo sushefu kandi nta matwara agahitwara iremera bamuhindurira imbogo ariko imbogo agezeyo abaturage baramwanga pe administrateur ajyayo shefu ajyayo baranga barabahata bazorahanuje n'imihanda ahantu hadashobotse n'abagore n'abana bati ntabwo tuzemera kiriya gikoko yurira muntu udashobotse umwanya urudahirwa ajyayo abona nabo babonanira kuri paruwasi ya Rwaza baramurahira uko administrateur administrateur baramanje kubafata daboro mbere yuko umwamaza bafatamo bitwa bameneri bane cyangwa umunani sinibuka bajya kubafungira mu ruhengeri abaturage bose naho bangiye banyura mu yandi mashefuri nabo bagakurikira imbaga yabagarura bose bari buzuye n'abandi basanze mu ruhengeri mu mujyi kuri prison none bajya guhamagara administrateur araza ese murashaka iki bati turashaka abantu bacu barenganye ntabwo tuva aha bari abantu tutabajyanye urutese ku kimwaga icyo gikoko ntabwo tubishaka ntabwo ari umuntu muzima si ni igikoko noneho tese murashaka niba turashaka bica mu maka kuko nibwo nyine n'umwami yasaga binaniranye cyokora rudahigwa ngo atonganya abatutsi be kubona ibintu byarenze kugera ahangaha kuri kimumaze iki noneho sinaroma bica mu maka unahita bagurije bamugira sushefu aha rero niho nashaka kukwereka ko niyo mbonye umutwe ataba agrese hari ubundi buryo bari kubaho bigahinduka aho ibintu byari bimaze kugera ahantu bimaze kuba irreversible donc nta muntu wari kubitwa donc uzi ubundi barazaga nk'umugore wa shefu akaza mu rutoki rwawe akarebamo ibitoki byiza by'inyamunyu noneho bitarakura bakabyambika bakamuza ngo ntazabikoreho ikigeze igihe cyo kuribwa kiza nuko agatema akajyana akari ugenda akikoreye nyiri urutoki akaba ari ugenda yikoreye igitoki bamutwaye yagera agatura bati urabeho agataha ariko se bwana se batware ubwo byari bimeze bite kugira ngo kuko iyo dusoma amateka dusoma yuko ubundi mbere y'uko abatutsi bazo banyiginya igihugu cyari gitegetswe n'abahutu abo bahutu bari abantu niba barategekaga nuko bari abantu nyine bazi ubwenge byaje kugenda bite rwose kugira ngo umuntu yicare baze bamutwara umugore bamutwara igitoki nta kintu avuga byaturutse kuri byatewe n'iki ubundi umututsi yaje agira profili donc baraje bamwe bakarongora abakobwa babo b'abahutu ariko akaba atamurongoreye kugira ngo
kugira ngo bagire umubano usanzwe ari ukugira ngo amugire bazabane noneho ahubwo aba ari amaboko amwigarurire na bene wabo noneho abo baturanye hakabumvisha ko bakwiye gutera abahandi bakabafata nabo bakazagiramo uruhare akabagira abashyushyefu noneho bagenda bashuka abantu batyo yamara gufata ba bandi bo hirya agasigaye cyangwa ntawe uzamurengera nawe akamukuraho agashyiraho umunini wabo ayo ni amateka bavuga noneho buhoro buhoro ariko urumva bagiye ku buryo abazungu baje batarangiza gufata hose muri za Kibuye cyangwa hari agace bari barananyanye na Ruhengeri na Gisenyi agace ko mu majyaruguru sesa aho ubundi urabona bageraga no mu Fumbira kuko rwari u Rwanda effectivement n'ikinyarwanda bavugaga naho uretse ko yarafite y'urugo abapadiri nibo par exemple babwiraga abahutu bo mu Ruhengeri ariko ngo gutanga amaturo koko ngo byo hari ntacyo bitwaye buri matanga no abapadiri nibo bagiye basansibiriza abaturage kugira ngo nimwe bemere gutanga ikoro ry'ibwami ariko se babigomba mwabashyiraga amakoro mwabashyiraga amakoro kuki bo batashoboraga kwikorera bari babuze iki bo bakoraga iki kuki batashoboraga kwikorera none se umututsi yagomba kugenda inyuma y'inka yaba atayifite akajya guhakwa kuyifite umututsi guhinga icyo gihe ntiyabazwaga kwikorera ntiyabazwaga kandi kuko n'abatutsi bari bazi guhinga bari mbarwa kandi ibyo nabyo nyine ibyo nabyo byo kugira ngo bahinge ntako gahenge katangiye kuza abahutu batangiye kumenya kwirwanaho abazungu nabo bakagenda bavuga ati kandi ntabwo mu guhingira ubusa ntabwo mu kujya ate ariko ejo twagiye tedora n'abahutu ubwo nyine byo mu rombo bari batangiye kwishuka ntabwo navuze kinyamateka ukuntu yabaye abakangurambaga yarakamejeje kinyamateka rwose yarakamejeje isobanura ukuntu abantu bagomba kwirwariza ariko ntabwo namenye ukuntu nahera kandi n'ubundi kugira ngo birwarize bagerageze kwirwanaho abantu baramaze kujijuka cyane rwose baramaze kumenya ubwenge bwo kwirwanaho iyo rero biriya byambaye umutwe bitaba byari kuba ku bundi buryo byanze bikunze none se nkawe ku giti cyawe kuri icyo gihe nyine cyo gutanga amakoro cyo gukubitwa wowe ku giti cyawe hari icyakubayeho iby'amakuru ni kera ntanavuka da oya na nyuma yaho ibyo uvuga nyine byabaye nko kuri bica mu mpaka ibyo byabaye kuri bica mu mpaka nyine nibwo nyine yandi yamugoma sosiyete muhutu yarinjiye mu baturage ariko rero abashefu n'abashefu bari bagifite ivugo urumva kuvuga ngo umuhutu ntiyantsinda uramukubise umeneye ikibindi ngo ntabwo umuhutu yagutsinda abazungu bageze mu Rwanda cyane cyane hariya mu Ruhengeri usomye igitabo cya Murego par exemple ukareba ukuntu abazungu kurasa n'imbunda kurasa abantu kwica kuko ngo banze kuyoboka uwo bajyanye ngo nabo umutware naho njyewe narangije amashuri 59 natangiye kwigisha ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa 9 nta icyo gihe urumva
gisi bari kumbwira bati ibintu byaramaze gukomera urumva iyo muyaga yaje mu kwezi kwa mbere njye naratangiye kwigisha nari maze amezi kwezi kwa cyenda nari maze amezi abiri nigisha ndangije ishuri donc urumva ntabwo byari bigitekerezwa nta byo kugira ngo babankubite cyangwa se bantwarira naremaze gusa n'ibitakigishobotse. none se bwana Sebatware urabona aha turi muri iki gihe ubu turimo kuvugana ntabwo uri mu gihugu cyawe wahunze igihugu iyo ubona uko byagenze mwatekereza ko uko bimeze mu Rwanda byashoboraga kongera kuba? kandi nta kintu ntabwo wari uzi ko bizongera kubaho ariko harimo icya mbere na mbere abanyarwanda bagomba kumenya abazagira politike bose bari bakwiye kuzirinda kwishimira ko bagize ishyaka rimwe gusa mu gihugu kuko iyo mugize ishyaka rimwe ubwo namwe mugeraho mukirwanya mugasubiranamo mwasubiranamo rero bikaba umugani ngo iyi ngoma asubiranyemo irarimbuka kandi niko byagendekeye ishyaka Parmehutu niko byagiye bigenda kuri twese tuzamuka bityo noneho icyo nicyo kibazo ariko aho tugezeho hajemo ikindi ariko n'ubundi cyazagamo n'uretse ko abadage n'ababirigi barasaga abahutu ngo ntibemere ubutegetsi bw'abatutsi ko ari cyo abazungu iyo bataza ko batari kugishobora kandi ubwo hagati n'abandi bari kugera bakisubiraho hariya ku kigo resiste natwe reka turesiste ubwo ugasanga bongeye kwisubiza ubutegetsi bwabo babambuye ariko abazungu baje batumiriye nabi baraducecekesha hariya rero nubwo nabwo twagiye turangana kuri bimwe na bimwe wenda ngo mu kwisubiramo kuko nawe waruhari urabireba no gusubiranamo nacyo biriho no kwicana ibyo byagize bitanga icyuho cyo kugira ngo ubutegetsi bwacu duhoke n'abashaka kuturwanya naho binjirira ariko noneho ntabwo twahagurukiye n'umuzungu cyangwa n'isi yose n'ironi abantu bagomba kurengera abandi abari banza urabizi bariya abatutsi bapfuye mu gihe cya jenoside n'iki abatumye iriya ntambara iba uzi ko bavuze ko bagomba guceceka ntibavuze ko abatutsi bariho bapfa n'iki kugira ngo amategeko bisize iwabo atabategeka kuza guhagarika iyo ntambara uzi ko guverinoma iriya bahora batuka batabaze bari barihaye ngo niyo yakoze jenoside iriya guverinoma yanditse isaba inshuro nyinshi ari loni hari ababirigi babasaba ko aho kugira ngo bariya abasirikare babajyane ahubwo babongera no kugira ngo babafashe guhagarika iriya ntambara kubandikiye na FPR ko bahagarika intambara ahubwo bakigira hamwe noneho intambara imaze guhagarara barebe ukuntu noneho bashaka amahoro noneho nuko inzego z'ubutegetsi bajyaho bati ni muvuge muvuye aho ngaho kubona bagutera kandi akaba bategeka ngo bakore ambargo donc urumva ibintu byacu nagahomano kera umunsi bizagaragara bikajya hanze ko
ku mugaragaro basinzi. reka turebe noneho tugerageza kurangiza ikiganiro cyacu nk'ubu nyine kuri uyu munsi nyuma y'imyaka 58 mwarakoze igikorwa mwumvaga kije gukiza rubanda n'u Rwanda. 58 irashize, igihugu cyo mu Rwanda ntimukirimo, uretse ko ibikivugwaho bisa n'ibyo mwabayemo mbere y'uko mushyiraho iriya tariki ya 28 z'ukwezi kwa mbere muri 61. ubu nk'ubu abakiri bato wababwira iki kuri uyu munsi nyuma y'imyaka 58? Ubutegetsi bwo mu Rwanda n'abaturage baho icyo nababwira nuko burya kwiheba, sinzi ahantu nawe ukuye David ngo kwiheba bitera ububwa. Ntibagomba kwiheba. Nta regime iruta y'ubwami mu Rwanda uko yari imeze yavuye, kandi imaze imyaka n'imyaka. Ukuntu yari ikomeye, ukuntu n'umuhutu bamukubitaga ngo none ko barakubita umuhutu we, bakaza ngo isambu yawe n'urutoki bakakutenyera, ukagenda bagashyiramo bene wabo, ukagenda ukajya kwangara. Ibyo abandi bose bene wanyu bati niko bigomba kumera, ariko ibi byavuyeho amaherezo. Ntibagomba kwiheba. Icyo kora, icyo nababwira, nababwiraho gato nuko bamenya akaga barimo ntibiyongeremo akandi. Ubwo ndababwira bamuhora iki ngo nyina yaramuhaniye wajya amuvamo. Babazivamo rero bamenye ko atari ko kubaka u Rwanda. Icyo bagomba kumenya ko kuba bazivamo ntabwo ari ko kubaka u Rwanda rwose, kandi ni hahandi Kanjogera na musaza we Kabare bamaze kwica abana b'umwami, bamaze bamaze gutwikirwa mu nzu. Hari umwe w'umuhindiro ngo wamufashije, wari ufite n'abantu n'ingabo zikomeye mu kurwanya mwene se. Noneho sinzi bigeze aho nawe bati ariko kandi nawe n'umuhindiro buriya nta kabone kazabura. Sinzi ukuntu Kanjogera yatangiye kumuremera nabi, ndatse umugabekazi ntabwo uzi ko rwose nakurwaniriye nkarwanya mukuru wawe. Ndetse nawe se warwanije mukuru wawe bigeze mu gihe wareka. Biriya rero abo bene wacu nabo bamenye ko ari uko bimeze. Bamenye ko ari uko bimeze. Niba wihaye gushaka kugira nabi mwese wanyu, ntibibwire ko igihe umeze bityo ko nawe bazakwita umugabo, kandi niba wanga bene wanyu wibeshya ntabwo bazagushima ngo umugabo. Ntibishoboka, ntibibaho. Nicyo gituma rero uri mu Rwanda ikizashoboye gukora azagikore, icyo adashoboye azihangane, ariko amaherezo amenye ko ibintu bizahinduka. Byanze bikunze ntabwo ibintu bizakomeza kuriya. Ntabwo umuntu umwe azagera atya ngo avuge iki abantu bose bakurikire. Ntibishoboka. Ibyo ni reversible. Ndakubwira ko ari uko byanze bikunze bizahinduka. imaze gushinga imizi mu Rwanda. Nemere yariye ntiyarifwe ihaje yari yarayimize. Tujye twibuke itariki y'Imena yadukuye icuraburindi dushyira mu muco ntibibagirane. Turate twogeze demokarasi.
ihaje yari yarayinize demokarasi yadutaniye byinshi mu by'ingenzi twavuga ntitwakwibagiwe itora y'iyo demokarasi turate twogeze demokarasi imaze gushinga imizi mu Rwanda bembere yariye iyarizwe ihaje yari yarayinize demokarasi niyo yatumye twigenga buri muntu wese arikira akana kizaga nta gobe nta mvuna turate twogeze demokarasi imaze gushinga imizi mu Rwanda bembere yariye iyarizwe ihaje yari yarayinize nyamara nta muryango ntagikigora arabambura abandi ndetse bakabasopanya si demokarasi turate twogeze demokarasi imaze gushinga imizi mu Rwanda bembere yariye iyarizwe ihaje yari yarayinize yewe muntu wibagiza aho twavuye yagenda gikoronize ubishakiriki sigaho yubaza turate twogeze demokarasi imaze gushinga imizi mu Rwanda bembere yariye iyarizwe ihaje yari yarayinize tuhayintu n'abakunda demokarasi bayicengeza mu bantu bose hirya no hino ngaya majyambere turate twogeze demokarasi imaze gushinga imizi mu Rwanda bembere yariye iyarizwe ihaje yari yarayinize